Bakunzi banje, ubu navumbuye agapurikasiyo keza cyane ko nshaka kubereka mu gihe waguze data za 200 zikabasha kumara igihe kirekire, wenda zikamara nk'iminsi 2. Izi fone za Airtel Imagine bikunze kugura mega za DS ukadawunodinga akantu kamwe ugasanga zise zishira, ariko ubu nabazaniye agapurikasiyo keza cyane kabasha gutuma data ziramisha zimara nk'iminsi 2 mega za DS. Ubu twagiye rero, uraza muri Play Store yabo udawunodingemo agapurikasiyo ko bita NetGuard, wenda kukabona nagakara aha ngaha. Numara kukadawunodinga kukesitara, uraza ukemezeho, uraza ukemezeho ugakandeho, utegereze umwanya mutoya, uze aha handitse agree, uri kuhareba uhemeze, uze ugende uri gukanda hano handitse OK, uhemeze. Aho sanditse OK ugende uri kuhemeza, ugende uri kuhemeza, uca no kuyesitara uri kuhemeza. Urakubona hose handi haje hari OK, ukubona ko harangiye. Sasa rero icyo uraza gukora, uri kureba hano hantu hishushanyije nga wifi, na hano hishushanyije data hariho n'akamenyetso ka R. Hano bivuze iki rero? Bivuze ko iyi apurikasiyo hano hishushanyije wifi, ubwo ni wifi nyine. Na hano hishushanyije data, ubwo ni data nyine. Ubwo niba waguze nga data, ni urugero waguze amamega yawe ushaka kuyakoresha yamara igihe kirekire, uraza wemeze hano handitse, hano hashushanyije kano kamenyetso. Ubwo iyi apurikasiyo uyibujije gukoresha kuri data zawe, ugenda wemeza kuri izi zose, uragenda uzemezaho. Niba ugeze kuri YouTube, yego abantu benshi bakunda gukoresha YouTube. Niba YouTube urayireka cyangwa ino Chrome urayireka nyine tuyikoreshe kwa izo data zawe. Mu gihe udashaka kuyikoresha ukandeho, ubwo guca uyibujije uburenganzira bwo gukoresha iki mega zawe. Ubwo rero nico kundi bija biragenda. Niba na kuri wifi ari uco ujaja urakanda, ariko uhita ufungura ihe hano hejuru. Uzahita wafungura ukanda hano handitse don't ask again, uhemeze, ukande hano handitse OK. Hano hejuru uzahita usubira inyuma gato kwa refresh, uzahita ureba hano hejuru kuri notification akantu kameze nk'agafunguzo, ubwo cyo kameze nk'aka VPN, mbese ubwo cyo izaba iri gukora. Sasa aka kantu nakubwenge, niba ugashimye nireba niba kari gukora, nigasanga kari gukora ungandire like, unasharinge ino video, kari gukora cyane, karizewe. Basi bikore nonaha, niba ufiteho data zo kukesitara bikore nonaha.